Radishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC turi kwa kabiri tariki ya 9 Werurwe mwaka wa 2021 saa 9 z'amanywa ni minota 49 isaha zi Washington DC na saa 3 z'ijoro ni minota 49 isaha zi Paris ni Bruxelles tukagira na saa 4 z'ijoro ni minota 49 isaha zi Kigali. Uno munsi turi kwa kabiri tariki ya 9 Werurwe mwaka wa 2021 ukaba ari umwanya w'ikiganiro gutsindwa kw'inzira bwoba XFAR bikomeje kutavugwaho rumwe igice cya gatandatu. Uno munsi rero muri kino gice cya gatandatu turabagezaho ubuhamya bwa Major François Sabakunzi, Major BAM François Sabakunzi akaba yarahoze mu nzira bwoba XFAR. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe nkaba mbashuje mukaba muri kumwe kandi na 6B Musangamfura twatangiranye kino kiganiro muri bino bice byacyo byose nawe ndagira ngo nyine afate mikro abasuhuze noneho tuze guha mikro n'umutumirwa wacu w'imena Major BAM François Sabakunzi niba ndiho mbivuga nabi aze konkosora. Noneho rero nawe aze kubasuhuza dutangira ikiganiro tumubaza ibibazo byinshi cyane bijyanye n'ibyo twabonye mu biganiro bishize n'ibindi byinshi cyane dore ko yari umusirikare wo mu rwego rwo hejuru w'umunyabwuga. Mugenzi wanjye 6B rero wafata ijambo ugasuhuza rero batwumva. Urakoze cyane Bwana Joseph Ngarambe, nagira ngo usuhuze kandi urahora komeye ndagira ngo nanasuhuze Major François Sabakunzi, tugize amahirwe yo kuba turi kumwe nawe muri studio, nagira ngo musuhuze, muraho mumeze neza, murakomeye, muraho 6B, turaho namwe muraho, turaho tumeze neza, Imana ishimwe. Nuko nagira ngo rero noneho ufata ijambo Bwana Sabakunzi, Major Sabakunzi, mu by'ukuri ufite amatitre menshi wagiye ubona, uri n'umwavoka, uri na maître. Uri na maître Sabakunzi kuri umwavoka aho ngaho mu Bubiligi. Ariko rero kubera kuri umusirikare cyane cyane tugiye kuganira ibintu byo mu gisirikare, turi butinde mu bya gisirikare nabyo turi buvugeho, gusa ntibikubuza mu myirondoro yawe kuza kuvuga nyine ibyo wabaye byo byose ndetse n'amashuri mato utayibagiwe naho wayize n'ibindi nk'ibyo ngiye ko mu magambo makeye. Ndagira ngo rero ufate ijambo usuhuze inshuti ziriho zitwumva, noneho numa yo gusuhuza ndakuha nyine uburyo bwo kugira ngo ube wakwibwira neza neza bari batwumva. Urakoze Joseph, urakoze 6B. Ndagira ngo nshimire abumva radio yantumiye kuri uyu munsi, ari abantu bari mu Rwanda n'abandi bari ku isi yose, n'inshuti zi radio zigerageza kugezaho kubayumva amakuru akomeye abanyarwanda bagombye kumenya, bagasobanukirwa bimwe byagiye biba mu minsi ishize
bamwe bataravuka cyangwa abandi baranavutse kubera ko batari babirimwo cyangwa batari bahari nkaba mbashimira cyane musabye rero kugira ngo mbanze nivuge yego rwose je nitwa Sabakunzi Francisco navukiye ku Gikongoro muri Kinyamakara ku bantu bazi naho ngaho navuga abakinyibuka amashuri rero yanjye abanza nayize iwacu ku Gikongoro ayisumbuye igice cya mbere cy'imyaka itatu nayize muri College des Humanités Modernes de Nyanza i Butare hari kuva muri 1967 kugera muri 1970 amashuri yisumbuye akurikiyeho twitaga section nayize muri section scientifique yo mu by'Imana muri College des Humanités Modernes de Byimana kuva muri 1970 kugera muri 1973 mpavana diplome aribwo naje kujya muri école d'officier icyo gihe ni nyuma ya coup d'état navuga ko turi abanyeshuri ba mbere ba officier bagiye mu ishuri rya gisirikare nibe kujya giye ko kuri radio baduhamagara batangiye kutubwira ngo tuzajya muri école d'officier biza guhinduka ngo tuzajya muri école nationale des forces armées byitwaga ENAFA baza kuryita école supérieure militaire SM aho rero nahize kuva muri 1973 kugeza muri 1977 mpava njya gukora noneho akazi muri bataillon paracommando y'Ikanombe yatiyokwaga na Colonel Mayuya icyo gihe rero muri bataillon paracommando nakoze akazi gasanzwe ko gutegeka abasirikare nabanje gukorana n'umugabo wa capitaine Biseruka icyo gihe à l'époque yatiyekaga kompanyi ya kabiri ya bataillon paracommando hanyuma bataillon paracommando imaze kuba abantu benshi baza kumpa nanjye kompanyi ya gatatu mpakora n'indi mirimo myinshi yo kuba umuntu wari ushinzwe amakipe ya football n'andi ya atletisme ubwo nahakoze imyaka ibiri gusa kuva muri 1978 kugera muri 1978 kugera muri 1980 muri 1980 niho naje kujya kwiga mu ishuri rikuru ry'abaofisiye mu Bubiligi ryitwa Ecole des Administrateurs Militaires mpiga kuva muri 1980 kugera muri 1982 ariho ndaho nabonye brevet de administrateur militaire bakaba batwita babamu ntabwo ari BAM na babamu brevet administrateur militaire ni ukuba yuko tuba twararangije tukanabona diplome yo ecole biga mu imyaka ibiri ubwo rero mvuye muri ntuza muri mu Bubiligi muri 1982 nagiye gukora muri état major de l'armée mba umwofisiye di personnel ushinzwe kureba no gucunga abantu umuntu wantegekaga yari koloneli nkuriye kubona ariko aho ngaho nahagiye mbese mu ntangiriro za 1983 mpava muri juye 1984 ntabwo namaze igihe hanyuma état major ubwo ndavuga entre parenthèses Serubuga aza kumva naho ngaho kubera amakimbirane twari dufitanye anjugunya mureso muri Ecole des Sciences Officielles ya Butare nyine yari ishuri rigomba guforoma abasuzi ofisiye bo mu ngabo z'igihugu ari abajandarume ari n'abantu za ari nabo muri arume ubwo aho i Butare nahamaze nahabaye kugeza muri 1988 mpava noneho Habyarimana anomye kuba chef de personnel au ministère de la défense nationale iyo mitation ntabwo ari Serubuga wigeze uyiproposa nta nubwo yashaka uko mpajya ni nacyo bituma nahamaze igihe gito kuko nagiye muri ministère njya kuba chef de personnel nahamaze apepera amezi icumi cyangwa cumi n'umwe ubwo noneho
mpava njya muri leta major d'armée kuba officier G4. Ubwo rero mpavuye kuba officier G4 wasobanura gatoya officier G4 cyo bisobanura? Ye numu officier ukora mu bintu bishinzwe ibikoresho mbese bya gisirikare navuga logistique gucunga umutungo ibyerekeye by'umutungo mbese wa gisirikare kuko harimo ibyo gucunga amasasu gucunga za batima militaire gucunga imodoka byose niho biba yego ye ubwo rero ndi officier G4 nibwo naje kujya ku rugamba ru 1er October muri 90 ku itariki ya 3 z'ukwa 10 muri 90 niho Serubuga yamfatishije bajya kumfungira muri prison mu Ruhengeri. Mu Ruhengeri naje kuhava ari uko inkotanyi zifunguye prison mu Ruhengeri kuri 23 z'ukwa 1991. Icyo gihe niho navuye muri iyo prison nza kugira Imana sinapfa mpungira muri commune ya Gatonde aho navuye kuri 25 z'ukwa mbere mpava bari kuncoca abantu batumwe na Serubuga wo muri company PM bajya kumfungira I Kigali. Ubwo rero I Kigali narahafungiwe naho ubwo sinababwiye ko mu Ruhengeri nigeze kumara namaze mu iminsi 45 muri serire ntwari itagifite umwuka idafite n'urumuri nk'uko ni Kigali nahamaze indi minsi 41 muri kasho ka prison kandi ntarigeze bakundana nta niki ariko kubera amabwiriza ya Serubuga. Ubwo rero naje kuburana ndatsinda imbere ya Cour de Sûreté de l'État maze kuburana witwa Serubuga na Sanzuwera babona yuko bidashoboka banjyana duva au Conseil de Guerre bandiga ibintu bya tarahizo kandi Cour de Sûreté de l'État yavuze ubugambanyi ivuga ko ntabwo ubona ubwo Conseil de Guerre za kumvanaho ibyaha bya gisirikare bavuga yuko nasuzuguye abategetsi insubordination ibya Cour de Sûreté de l'État noneho nanone barongera baravuga bati ibyo ngibyo ntabwo bifite competence yo kwiburana kandi koko byari byo. Nuko bamaze kunyakita muri ntuza muri Conseil de Guerre pour infraction militaire nibwo kumpanaguraho ibyaha nibwo witwa Ngayinteranya yongeye nawe kongera gukora igipapuro avuga yuko bamfunze we na Mukamare Veriani ubwo ibinyamakuru bitangira kuvuza induru muwe mwaka icyo gihe ni muri 1991 yego ubwo ni muri 1991 nibwo finaloma kubera pression ya kubera abantu ba journaliste ndumva na ba Sixibel nabo baranditse na ba Semusambi abantu benshi n'abakinyamateka bavuga bati umuntu ashobora kuba hanagwe w'icyakongera gufungwa gute kandi nta bintu babonye. Nuko noneho baramfungura bancira muri commune aho nagumye burugumesiri wacu nkajya njya kumwitabaho nyuma noneho nza kuza kuba I Kigali nsabye uruhushya burugumesiri kuko niko byameraga muri 92 baza kutwongera kudusubiza mu ntuza muri mu kazi kacu njya gukora muri ministère de l'agriculture et l'élevage mba chef wa service juridique ubwo muri 92 hari nko mu kwezi kwa kabiri ye ubwo mu kwezi kwa 10 nibwo nge naje kugera ino mu Bubiligi navuga ku bya amahirwe kubera ko mu byukuri navuze ko ngiye gusura umwavoka wari waramburaniye ariko ngeze ino ubwo murumva yuko nange nahise
nandika barwa nka mizandisporite nkabwira Habyarimana ko jewe nshaka kwiga ibyo gusubira mu Rwanda bitakiriho Habyarimana byakira neza abwira n'abaministri rwose ko abantu bashaka kwiga ari byiza aribwo natangiye turuwa ubwo ntagira muri 92 ndangize muri 97 Jenoside rero muzi ko yabaye icyo gihe muri 94 yahabaye ntahari 97 byari bikomeye kugira ngo usubire mu Rwanda nkomeza specialisation en droit international et européen ngira muri 98 noneho muri 99 nibwo naje kumenya ko abantu barangije droit ari abanyarwanda bashobora kuba bakora akazi k'ubwavoka hano nguko ukuntu natangiye kujya muri baro y'ababirigi kuva muri 99 ubwo nayo nayikozemo kugeza muri septembre ejobundi 2018 muri novembre 2018 nari ngeze imyaka 55 nibwo natangiye kujya muri pension ngibyo by'ubuzima bwanjye nyine bududuhaye mu byukuri ibintu byinshi wakoze mu magambo make uko byose nta wabivuga ngo azabirangize noneho rero tugaruke inyuma gatoya mu buzima bwawe bw'akazi ka gisirikare by'umwihariko turaza kugaruka nyine kuri gihe cya kiriya gitero cya ku itariki ya mbere z'ukwa cumi igihumbi kimwe 1990 watubwiye muri make muri ibyo bihe ibyo wari ushinzwe wabitubwiye niba numvise neza wari icyo gihe muri état major uri officier G4 waranyuze mu bindi byose wavuze bate rero uri officier muri état major uri G4 uri officier G4 mu byukuri ibyo gukoramo wanabidusobanuriye ngushimire nari kukubaza ntese ubuyobozi bwawe bwari bwifashe gute muri rusange muri icyo gitero wabivuza wabikomoje uravuga uti naragiye banyohereza bamfunga uri bubitusobanuriye neza cyane kuko wabivuze mu magambo makeya ibyo bagusabye nyine kujya gukora ese barabigusabye birakunanira noneho babona kujya kugufunga turagira ngo nyine rwose aho ngahoze kubitindaho wavuze kuri Serubuga ngereranije inkotanyi zitera yari afite imyaka 54 kuko muri dosiye ze nabonye yavutse muri 36 yagiye abashefu wawe rero naho wagiye yego sobanza ni 37 yavutse handitse 36 37 ni Habyarimana okay niko mbifite byose bijya kumera kimwe okay Serubuga byanditse ko ari 36 noneho Habyarimana 37 ariko imyaka ya kirya gihuzi ko nyine abantu bagereranyaga kenshi tubifata uko yari afite imyaka 54 rero inkotanyi zitera shefu Habyarimana afite 53 urumva ko bangana guruye umuntu ageranyije Rwigema na Kagame bo bavutse 57 yari afite 33 buri wese icyo gihe bateraga Serubuga rero mwarabanye byumvikanye byo mwabanye cyane rwose ariko mbere yo kugira ngo wenduze kuvuga uwo ari we umutinzeho watubwira ko ibintu byari byifashe kuri cyangwa se niba Sixberry niba wenda nkundiye twatera kuri ibyo ngibyo igitero uyu munsi w'igitero ibintu byari bimeze gute Serubugongo yari afite kazi ki ese kazi ke nka chef d'état major wungirije Habyarimana kuva muri 73 yari amaze ubwo imyaka 18 yose kuri uwo mwanya kandi Habyarimana ntabwo ari chef d'état major umukuriye gusa yari na ministre wa defense yari president wa mouvement yari president w'igihugu n'ibindi ngomba kuba nibagiwe ibyo byose rero noneho Serubuga birumvikana ko ari we nyine washyashyanaga aho ngaho dore ko ari nawe wari unahari ibyo bitero bya Habyarimana yari mu ruzinduko yaje hashize iminsi 4-3 icyo gihe rero umwuka ari uwuhe Serubuga niwe waramubonaga kuko niwe birumvikana yari hose Serubuga
yari yifashe gute waramubonaga aho ngaho uri jekati ruko ni wari chef wawe yari yifashe gute abandi bahe ofisi bari yifashe gute mbese nkutanye zitera zateye nka sangapi ubu mu bimenya sangapi tubwire rero nta niye kwicisha amashitsi ku bari watwumva ijambo ryawe wi urakoze Yosefu nagira ngo ntange ikintu cy'igisobanuro kubyerekeye za fonction zacu akazi twakoraga muri za eta majoro iyo mvuze officier jean ni ukuvuga ko abari umu officier ukora kwa jean ntabwo nari chef iyo mvuze ro officier jean 4 ni ukuvuga ko nari officier ukora mu biro bya kane haba hari jean 4 gero ntabwo nari jean 4 jean 4 yari majoro Ngirumpatse Pascal ariko nagira ngo ibyo tubipresize kuko byagira confusion no kuba uko ndangije hano mu biro gindi ba muri brevet administrative militaire nagiye gukora mu biro bya mbere je ari ntuza ari nkuriye kubona serme wari umaze kuba brevet d'état major avuye kwiga nawe mu biro twa abari personnel nyina abacunga mu byukuri abakozi ari bo basirikare abategeka abakozi bose bakora muri ibyo biro kuko muri eta major hari ibiro bine icya ntuza biro ya mbere Jean 1 biro ya kabiri G2 biro ya gatatu G3 biro ya kane G4 ibyo rero le chef de bureau niwe bita Jean 1 officier Jean numu ofisi ukora muri ibyo biro komo officier G4 numu ofisi ukora muri ibyo biro bya kane abategeko rero n'umuntu wundi witwa G4 iwacu tuvuga G1 G2 G3 G4 abandi bakaza basi bariterinari ba ofisier cyangwa basuzo ofisier bakora muri ibyo biro iyo ni precision ya mbere ikindi cyakabiri ni Serubuga mu byukuri nkuko ayivuze bari abantu avuga ko yatangiye kwiga ubanza afite imyaka 10 n'ingahe hari simbizi ngo yavuye mu nka z'umushefu yabagamo ntabwo umuntu yamenya imyaka ye nkuko nawe abyivugira ariko mu gitabo cye avuga ko yavutse muri 39 ndumva ari byo ndasomye mu gitabo cye aherutse gusohora muri janvier 2020 kire ya asingiza Shebuja Habyarimana ye wambwiye rero uti intambara itangira muri 90 byari bimeze bite akazi kawe baguhaye nakahe intambara itangira le 1er octobre none ati uwo munsi hari kuwa mbere nuko noneho mu masaha 4 aba ofisiye bakora muri eta majoro batari ba chef de bureau twari dukunze guhurira muri ntuza muri cafe muri mese ahantu twayaga tunywa icyayi saa 4 tukageza saa 4 n'igice twe tuhageze icyo gihe ndibuka hari umu ofisiye witwa Barihenda wakoraga mu biro bya mbere hakaba Kanyandekwe wakoraga ibintu bya transmission mu biro bya gatatu hakaba Sezike wakoraga mu biro bya kane kimwe nanjye tuhaburo turaba ofisiye bane uwo Kanyandekwe nibwo atubwiye ati mwari muzi n'ibindi ati nyezi zateye ati nyezi zimaze gutera kuko gitumba ati kandi ati ndetse rumarika yitumba yari kuri frontiere bayishe ati ariko Serubuga yavuze yuko batayishe harajida gasore ubwo ngubwo ni umututsi yajyanye na bene wabo ati barabeshye ubwo nagira ngo mbabwire ko Kanyandekwe Manuel yari umuntu wo kugisenyi ariko yari umuntu w'umugabo utabeshya yigaga muri promotion ya 15 igende muri 14 ariko yari umu ofisiye wo muri noro w'umugabo udapfa kubeshyera umuntu ubwo aratubwiye twebwe noneho twicara muri eta major dutegereje ko fashe bu do service wenda haruza kunywa icyayi cyangwa baraza kudekreta ntuza arerite bakaza kutubwira yuko tugomba kujya muri salle d'opération bakatubwira amategeko ubwo turategereza rien turayibura bigeze nka saa 5
ubwo tukabaza ntuzokanyare ngo dutse chef d'état major ari he seruka ati he bati ntabwo nzahari nibwo dusubiye mu kazi mu masaa sita ubwo tugaruka kuri mese ariko twagaritse kuri mese uko twari tuyahungaho saa yine ubwo nta mategeko uretse ibyo kanyandiko yatubwiye twari dufite ubwo tugeze kuri mese turategereza ibintu bya rerite kutwara rerite cyangwa bakatubwira bati muze tubaha amategeko tubabwira ibintu uko bimeze rien du tout ubwo noneho tujya kurya muziko tubanza baratangiraga akazi mu ma 13h mu masaa saba ubwo tugaruka nk'uko bisanzwe tugarutse ubwo nanone dutegereza umuntu waduha za ordre rien du tout ubwo tusubira mu kazi ariko murumva ko iyo ibintu bimeze gutyo abantu bose bagenda bashakisha amakuru ahandi batelefona aho bashoboye gutelefona ariko ugasanga nta makuru umuntu afite bigeze nimugoroba tuva ku kazi tuvuye ku kazi njyewe nahitiye kuri mese n'abandi ba ofisiye duhuriraho ndibuka ko twahuye n'umuntu ntuza ndindira Imana icyo gihe ari ministre muri ntuza muri guverinoma nuko nawe araza aravuga ati numvise ko inyenzi zateye ati si ibintu bimeze bite turamubwira duti ibyo twumvise ni ibyo ngibyo kanyandikwe nk'uko mbibabwiye nta bindi bintu aucune précision ubwo noneho dutegereza kuri mese gato bigeze wenda nko mu masaa moya zijoro kuko twarahatinze tuvuga duti umunsi wose muri aba ofisiye bakora muri leta majoro batafite icyo bazi tudafite icyo nta kintu tuzura iyo information twabwiwe n'umuntu utegeka centre de transmission witwa Kanyandekwe Emmanuel ibyitumanaho no kuvuga ko ari ibikoresho byitumanaho oya nuko kuvuga yuko niwe wajiraga les contacts les transmissions entre les unités les états majors na MINADEF itumanaho hagati ya y'ibigo na za unités z'ibisirikare byose yego donc ni centre de transmission ni centre de transmission mbese ni na hantu hose hakusanya ibintu byose biba biri muri unité bigomba guhita muri leta major na wakadisibiwa gutyo yego abakomeye mu byukuri nawe ntabwo ari umuntu sine pas reporter kigani koko abantu bagiye babantuzaje bategeka izo centre de transmission ntabwo ari abantu n'importe qui wenda tuzaje umuntu usanzwe wese so umuntu usanzwe wenda tuzaje birumvikana ko ari umuntu wakoraga akazi ni nk'ipfundo mbese ni nk'ipfundo mwitumanaho rya gisirikare cyane cyane no mu gihe cy'intambara umuntu ufite akazi gakomeye cyane urakoze rwose kubisobanura neza nibyo ngibyo uwo muntu yarakomeye nuko uko yahitwagamo na ntuza na Habyarimana na Serubuga bumvikanaga uko bashyiramo c'est pas n'importe qui ubwo rero bigeze nka saa moya nibwo twatashye dutaha bien sûr bamwe ntacyo bababwiye mugiye nk'abavuye ku kazi bisanzwe kandi igihugu kiri mu ntambara ubwo uko ndumva tugiye gutaha twarumvise ko hari umuntu witwa Ndahimana Jean Marie Vianney niwe umunyakibi wakoraga mu biro bya kane ariko baratubwira ngo bamwohereje deja kuri fro yari majoro nawe majoro Ndahimana yaratabariye na colonel ubwo noneho ni ukuvuga uwo munsi wose mwageze mu masaa moya nyine mutaha mutaraci ryera colonel Serubuga ariwe mu by'ukuri wari ushinzwe ta major cyane cyane ko nta Habyarimana chef d'état major nyine mukuru atarahari yego nyine ariko atarahari ubwo noneho ubwo turataha njyewe bigeze ANR du matin le 2 saa saba z'ijoro uko saa saba za nijoro yego ngira umpatse niwe wantegekaga abarantelefoniye abarambwiye ati saba kunze atejo mu gitondo atuzaze kare ati ufite ibyangombwa byose kugira ngo ujye mu ntambara pour une mission de longue durée ati amategeko atuzayabona
atugeza hano muri leta majoro ubutumwa bw'igihe kirekire barabuguhaye ubwo ngugo kuri telefone ubutumwa bw'igihe kirekire barabumpaye kuri telefone ubwo mbuhawe nagira umpatse nuko ubwo ndatangira nyine ubwo urumva nditunganya mfata ibyangombwa hari kiti bagayanye nda nshyiramo imyenda ya gisirikare ya ngombwa kuko ishobora kumara igihe ibyangombwa byose tuba dufite ubwo ariko ndagira ngo mabwire ko hari akantu kari karansuru pronye mbere yuko papa uriya Yohani Paulo ya kabiri aza mu Rwanda yego njyewe nari naragiye muri konji yego nshaka no kugira ngo nzajye kureba papa ndi areze ibyo c'était mon intention ariko c'était droit nagomba kugira konji murabizi yuko c'était droit nta muntu bayikubuza nuko noneho mvuye muri konje nyuma yuko papa kuko papa yaje mu kwezi kwa cyenda niba ntibeshya kugitangira njya ku kazi ngiye ku kazi nsoma amategeko yahise nsanga amategeko yahise bavuga ko aba ofisiye bose bagomba kuza gufata imbunda ko ibintu bigomba kuba bikomeye ko bumva ko inyenzi zishobora gutera ko rero masotera twari dufite idahagije ko abantu bagomba gufata imbunda za fizi automatique leje zitwa fal cyangwa karachinikov imbunda ushobora kwirwanaho irasa amasasu menshi ubwo noneho icyo gihe uri muri iyo konje ushaka kujya kureba papa hangaha itariki ndayibonye papa yari mu Rwanda kuva ku itariki ya karindwi kugeza ku ya cyenda z'ukwa cyenda igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda hasigaye gusa ibyumweru bitatu ngo inkotanyi zitere gera ubwo nari nagiye muri konje ngarutse nsanga ba ofisiye bandi bafashe imbunda nta wigeze ambwira ngo nze gufata imbunda kandi nari ndi i Kigali n'ubundi ba ofisiye iyo wagiye muri konje ntabwo ushobora gukita igihugu ntushobora kuva mu gihugu udasabye uruhushya Ministre de la Defense cyangwa Perezida wa Repubulika noneho ngarutse ngiye kureba nkizi nkiko yari muri ka Kigali ndamubwira nti mpimbunda arambwira ati imbunda zarashize ntishoboka bite ati imbunda zarashize ntihanyuma se ntubujyewe nzajya nirinda gute ati ko zashize se tuwagira ngo ugire ubu ndagaruka nubwo yuko umunsi njya mu ntuza mu ntambara nta mbunda nari mfite iwanjye uretse masotera gusa ofisiye superior kuko twibutse bari watwumva yuko hari ba ofisiye bo mu rwego rutoya no kuva kuri lieutenant kugera kuri komanda icyo gihe noneho hakaba hano ba ofisiye bo mu rwego rukuru no guhera kuri majoru wari majoru ukazamuka ukagera kuri ba general abo ngabo ofisiye wo mu rwego rukuru ukora muri leta majoru nta mbunda wari ufite kandi bakoreza ku rugamba nta mbunda ufite uretse masotera nyine kandi bitwaza kwita ku oya icyo nshaka kuvuga ni uko aba ofisiye bakuru ni majoru na lieutenant colonel na koloneli yego naho hari urwego rwa gatatu bita ba ofisiye general mu kinyarwanda niko babitaga yego naho ubundi aba ofisiye bakuru nk'uko ba camarade bajya bavuga ngo bari aba ofisiye bakuru bari muri urwo rwego des officiers supérieurs nyine gutyo kuva kuri majoro kugeza kuri colonel ni amapeta atatu ariko okay. Icyo nashatse kuvuga nuko je bampamagaye icyo gihe saa saba za nijoro abandi ba ofisiye bafite za fari wabo na masotera je mfite masotera gusa yego naratse imbunda barambwiye ngo ntayo bafite yego bo ubwo noneho nibwo nagendaga nyine ngeze muri leta majoro mu gitondo ubwo murumva ko nari nambaye imyambaro ya gisirikare ngiye mu ntambara bya bindi bya kamufure nuko noneho ngeze harya muri leta majoro hari parking yari hari nza guhura na ntuza na Ngirumpatse arambwira ati ngwino nkubwire majoro Ngirumpatse twibutse ko yari JCAT ari wari warugukuriye mu by'ukuri muri ya biro ya JCAT araza arambwira ati sabakunzi ati ugiye kujya ku rugamba atari kuzitonde
Ntese kubera iki mu major atukuntu Serubuga yaguhisemo ati si gusa ati nagira ngo mbikubwire ntibyagenze bitese ati yaje atarambwira ngo nimubwire ba officier moins ancien batsigaye mu biro bya kane badafite uburambe ku kazi nk'abantu ya badafite amapeti akomeye muntuza mu biro bya kane kuko ni amapeti kuburya kuko burya mu gisirikare amapeti niyo twubaha ntabwo arancionete iyo mufite ipeti rimwe ni ukuvuga ko mu ofisiye uwo kurusha ancionete muri iryo peti ashobora kuguha amategeko yego aha rero Serubuga yabwengira umatse ngo namubwire umu ofisiye udafite amapeti menshi muri ntuza muri mu biro bya kane ngo kugira ngo amuhe mission yego undi none waramubwira ati ni sezikeye ahita amubwira ngo no guriya ni umupolisi ngo nta busirikare bwe ngo none ngo vuga undi ubwo rero nyuma ya sezikeye ni jyewe na Ruhorahoza twari dusigaye yego ubwo rero abivuga ngo we navemo ndetse ko sezikeye nawe ari umuntu wo ku Gisenyi ariko ubwo urumva ibyo yari yashatse kuvuga akavuga ati sezikeye nta kintu azi uriya ni umupolisi nta ubwo yashakaga umuntu ashaka kuba mudezinya we yishakiye adashaka ubwo sezikeye yego nuko noneho aramubwira ati noneho ati mbwira undi ati ni Ruhorahoza mukuru ndere ngo Ruhorahoza oya ngo bame ngo mbwira ngo nguze ubwenge ngo nuhuye ntige wari usigaye niwe yashakaga n'uwundi ariko yari aza washaka mu byo aha ngo sabakunzi ngo nibyo ko sabakunzi ngo rentereje ngo nuho nguko ubwo rero nyine urumva ya progressaga muri ibyo avuga mwenza ansiye en fait dusohoka mu gisirikare chef de promotion wacu yari Ruhorahoza koko yego ariko aza kugonga imodoka ya gisirikare agira rutari duturwamwa donc nous ku ipeti rya majoro ni rya komanda hari twamuciyeho yego yagize ubukererwe bw'amwirwa mwiza atatu sesa ntabwo yari akiri chef de promotion kuko niwe wabanzaga hakakurikiraho se bahire ngakurikiraho agakurikiraho nkundiye n'abandi etc etc yego ubwo rero yazi yuko nyine nyuma ya sezikeye araza kumvuga bigatungana nibwo avuze ati noneho ro presentereje bo nuko ahindura yego ahindura imvugo ubwo ndabyumva arambwira ati rero ati witonde nuko ubwo noneho nibwo najyaga muri ntuza muri salle d'operation aho Serubuga yarateranye na chef n'aba chef du bureau ubwo noneho Serubuga ampa amategeko arambwira ngo sabakunze ati nagira ngo nkubwire ko ujya mu Mutara ukajya gushinga antene logistique mu nkumari za Nyakayaga kugira ngo ujye udistribuye ibiryo n'amasasu n'ibintu bya ngombwa byose materiyeli y'intambara ati itegure hanyuma hari ikamyo hariya ujye gushaka amasasu muri gendarmerie kwa officier Jeka sanze imfura ayaguhe numara kuyapakira ugende ndamubwira ntuwarangije ati n'icyo ikintu ushaka niki ntabwo umbwiye aho ngaho se ndeya mu nkumane za Nyakayaga abanzi barihe abandi dukorana b'abanyarwanda bo muri arume bari hehe ikindi ikaritiriye ngo yababababa ngo niko ngo niwe ngo utazi mu nkumane za Nyakayaga ngo abaturage bose barahazi ngo kiske timu rakonde ngo ugende ngo ubaze abaturage ngo ugende wensare ngo ariko mukuru ne ngomba kugenda afite ikarite kamemo ubwo noneho nibwo Nsengiyumva yari jede abarambwiye ngo sabakuru gutyo ni ukuvuga Nsengiyumva ko ariwe rushinzwe iperereza muri ibiro by'iperereza jede iperereza rya gisirikare ni nawe wagombaga gutanga wari ufite amakarite nuko abarambwiye ngo sabakuru ngo amakarite ngo ntayo dufite
ngo rwose ngo ikarita niboneka ngo iyo hari ibonetse ngo twayiguha ngo ariko ubu nta makarita hari ngo twari dufite ngo set épuisé ngo turi gukoresha ndi ngo c'est fini numva bya bindi byantuza bya ngirumbatse yakubwiye yambwiye ko bitangiye gukora ngo ngaho noneho ngo ujyana na ruhorahoza ngo mujye gupakira amasasu ngo ku Kacyiru ngo hanyuma ngo nurangiza ngo ugende ngo abasirikare ngo barakeneye kwitera ubwo rero nagira ngo mubwire ko mva muri ministère de la défense namaze à peu près nk'amezi hafi nk'icyenda hari nzenguruka u Rwanda rwose ndi gushinga borune za télé militaire ndi kumwe n'umuntu wo muri militrape amasasu nta masasu twari dufite unité yari ifite amasasu ni garde présidentielle gusa donc abasirikare nta masasu yo gukora intambara bari bafite bagombye gutira ntuza gendarmerie iyo mujya muri gendarmerie aho ngakuyasaba tujya muri gendarmerie noneho ubwo sanze imfura nyine yakora borudoro ubwo ndayapakira amaze kuyapakira nibwo bambwiye ko ngoma no gupakira za conserve ubwo nabyo turabipakira ni ukuvuga ziriya nyama n'amafi zo mu bikopo cesa ubwo twabipakiye dara va midi dara premite ikintu kinzetsa ndibuka tuvuye gupakira amasasu ya mbere muri ntuza muri gendarmerie ku Kacyiru naragiye general urahoza noneho njya gukubita isaruti kwa serubuga kumuha ntuza raporo de mission mubwira ko tutararangiza noneho bo bariho bari kurya ibiryo byatetswe na ntuza na hotel de diplomate bari guseri n'umugore wari comptable dollarume nuko noneho bo bari kurya baratubwira ngo mujye kurya wanyu ngo vite nuko nsiga kugatima nseka mbona umuntu w'umukoloneli chef d'état ari kurya ibiryo ntibivuyiwe ariko akabwira abandi des officiers bagiye muri ntuza kuri terre bagiye muri operation akabavuga nuko ubwo noneho tujya kurya effectivement agenda nahoza umwe ajya kurya iwe turagaruka vers saa munani twongera kujya gupakira amasaha ariko ya kabiri aho turi ku itariki ya kabiri turacyari ku itariki ya kabiri yego ubwo noneho nibwo turangije byarageye nka vers saa kumi ndatekereza ndavuga nti uyu mugabo yanyimye amakarita ambwira ko ngomba kubaza abaturage mu nkomane za Nyakayaga nubwo ayo ko ngiye aho hantu naba yatumye hose bashobora kuza kwanyicira kuko igiye ntashoboye ku situa ahantu si carte ngo mbwire ta major ngo ndi kuri iyi ntuza cordonner nange je suis vulnerable tout à fait ni ibi bintu birakomeye ntizabigenza gute ko amatagari tubambwiye ko nabo bafite n'ikindi cya kabiri nta basirikare yampaye wo kugira ngo kumvuye aya masasu iyi nayo ni piège ya kabiri abasirikare bo guherekeza ayo masasu mu by'ukuri iyo guherekeza ayo masasu aho ari wowe wenda n'umushoferi pardon yari wowe n'umushoferi oya ko yampaye misiyo yenyine se yarazi yuko yari wenda nzajyana nzagenda mu ikamyo yeyo yenyine nka mashinga ntuza antenne logistique kana antenne logistique na mahema ugomba gushyiramo ukantroposa ukagira abasirikare babiri ukagira abandi bidisirwa c'est toute une chaîne nuko ubu noneho ndabitekereza ndavuga nti ariko se ubu ngubu uyu mugabo wanze kumpa amategeko nk'uko mu gisirikare ubundi bisanzwe biba ubu ntashaka kunyica ntabitekereje rwose nuko noneho ndavuga nti okay gupfa ni ugupfa ubu ngubu ngiye kumubwira ko natampa abasirikare bakumvuaya bakajya no kwasira la sécurité y'aya masasu n'ibi biryo iyi ntabwo njya mu ntambara wenda bandasira hano muri leta major ndagenda kuko niruhayo nuko ndavuga nti mon colonel nti narangije ntari kumugomba kumpa abasirikare barinde ngo kwa ngo ntabwo uragenda ngo cyeski no papa anyuka inabi ndamubwira nti mon colonel nahoze ni kuva mu gitondo nakubwiye ko amategeko wampaye atuzuye nabatsi amakarite mwayanyimye none urashaka kumbwira ko uyu unyimba ntuza abantu bajya kwasira la sécurité noneho rwabarinda araseka aravuga ati ariko mukorere ati urumva saba kunza ari uzajya urinda ya masasu wenyine akanatanga ngo hanyuma se ngo none ngo mura propose iki ngo kumwa abantu nibwo noneho serubuga ubwo urumva kuka abanabizi cyangwa ibintu byose yari yapanze ngo ndaza kubwira igituma ndabibabwira igituma yayipanze n'ubundi kare ubwo nibwo yabwiraga ngirumpatse ngo na telefone neretse ngo amwohereze abantu 15
baza gukora ku kazi ubwo turi mu masaha 10 yego mu masaha 10 nimwe niho baje ubwo noneho baza ubwo rero nange kubera ko nta mategeko nari mfite nyine koko wa mugani yuzuye nari mfite amakamyo abiri noneho ndavuga nti mfite ivatiri nakoreshaga mu biro bya kane yego muri byo bya patrimoine mfite n'umushoferi wanjye ubwo nagira ngo mbabwire ko na operateur ntawe bare wampaye ibyo naje kubya kanyuma yego ntabyo babimpaye muri ibyo byimyo bya saa 10 noneho ndavuga nti nibyo nanjye nashaka kubaza niba hari ibintu by'itumanaho nibura bari baguhaye kuko kugenda uje muri rugamba ibikoresho nibyo kurya nibindi nta ndumva ko nta burinzi bari batanze nta iki birumvikana ko cyari kibazo kiremereye cyane ariko nubwo nguciye mu ijambo nabonaga igihe kwari twumvikanye na Ngarambe yuko ibi bigano tugenda dukora bigufi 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 none ndabona tumaze kugira nk'iminota 50 yego nagira ngo yenda nimurangiza icyo gitekerezo dusoze kano gace hanyuma duhite dukomereza ku gace gakurikiraho hari ibyo nagira mu mbaze yenda ndizera ko nza kubyibuka ubwo turaza kubigarukaho nyuma cyane cyane hari ahantu bavuze hakomeye cyane hukuntu mu gihe wari muri kare ka konji igihe papa yazaga mu Rwanda nyine mbere yuko papa za ubwo no kuvuga papa yaje ku itariki 7 z'ukwa 9 muri 90 nukuba kubwo konji mbese wari wafashe nk'umukwa 8 gushira cyangwa se mu ntangiriro z'ukwa 9 ko muri icyo gihe mbese abasirikare bakuru hari abahawe intwaro zo kwirinda kuko bababwiraga ko umwanzi yugarije igihugu ko intambara ishoboka ubwenda aho twaza kuhagaruka kwa mutugari ku kintu twigeze kuvuga mu biganiro twakoze twerekana ko nubwo Habyarimana yavuze ati twatewe dutunguwe ko ibigaragara ari uko ibyo yavuze mu by'ukuri bitari ukuri ahubwo ko hatunguwe benshi mu basirikare bakuru ariko mu by'ukuri amakuru y'uko igitero kizaba hari abari bayafite bayima abandi ndumva nasubiza ijambo yenda Joseph akagira ka wenda mbere yo kumusubiza ariko precision ngomba kukubwira ntabwo imbunda bazihaye ba ofisiye bose bakoraga muri za etat major na MINADEF donc abantu ba ofisiye batari muri ntuza muri za unité ni ukuvuga bari muri za commandement bari barasohoye itegeko bavuga bati muzaze gufata imbunda za fusil automatique léger ntabwo ari ba ofisiye superieur nkuko byabagewe kuko nabo bakanyandika ubwo bari barazifashe babari henda bari abakomanda bari bakiri bato ntibari ba major yego naho ubundi byerekeye rero transmission nkuko bivuze ni muri ayo mategeko nyine ubundi abasirikare nuko nanze kubibaha kubera ko ntabona wenda ikinyarwanda bisobanuramo ariko hari ama cadre type y'amategeko tugomba gukurikiza iyo tugiye mu ntambara utegeka wese agatangira akavuga ati ubu turi i Buruseli tugiye kurwana mu Rwanda ibiki n'ibiki kugeza igihe azanavuga n'ukuntu azajya bakontrola na akanabaha n'ibintu igihe muzagendera n'ibiki n'ibiki ibyo rero ntabyari byabaye kuri njyewe nibwo na nyine nabazaga umuntu akajya anyuka inabi ambwira ngo ndacyakora iki ngo ntushobora kubaza abaturage ngo ibyo birakomeye ngo isi ngo iki udafite ni iki uwo ni chef d'état major chef d'état major wungirije Serubuga Laurent Colonel Serubuga Laurent wakubwira ngo ugende ubaza abaturage mu bintu by'intambara yego mu nkomanizanya akayaga ngo hariho aha rero nshuti muduteze amatwi ni igice cya gatandatu cy'ikiganiro gutsindwa kw'inzira bwoba XFAR bikomeje kutavugaho rumwe aho mu bice bindi bibanza twari twaragiye kwibaza tutese koko mu gihumbi kimwe magana cyenda 90 twatewe dutunguwe ahangaha Major Bam Sabakunzi yabisobanuye rwose avuga yuko byari bizwi ahubwo aba ofisiye benshi bagombye kubimenya bo bari barabishwe ariko agatsiko
ko hejuru ko kabizi neza twabonye kandi muri ibyo biganiro ko habayeho guhuzagurika n'ibikorwa by'ubugome byangije isura y'ubutegetsi bwa Habyarimana ibyo twarayibonye ariko ibyo bikorwa by'ubugome nk'uko turi tugenda tubibona ntabwo byarebaga gusa abaturage byarebaga n'abasirikare ubwabo abasirikare nkasaba kunze François bagomba kwitabazwa kubera nyine urwego bari barimo n'ubumenyi bukomeye bari bafite mu mashuri menshi n'ubushake no gukunda igihugu abona bo baratotejwe tuzagenda tubireba birushijeho nagira ngo rero uriho afatana amajwi abahagaritse ikiganiro gato tuze gukomeza igice cya karindwi tukomeza igice cya karindwi mu gice cya karindwi turakomeza nanone umutangabuhamya François Sabakunzi atubwira nyine uko byagenze by'umwihariko ijoro ry'itariki ya gatatu rishyiri ya kane ahabaye ibyo benshi tuzi nk'ikinamico i Rwamagana ngo naho bararashe benshi bazi ko harashwe gusa i Kigali tariki ya gatatu zishyirwa ya kane z'ukwa cumi naho habaye ikintu cy'ikinamico benshi ntibabizi nk'uko bukeye bwaho tariki ijoro ryo ku rya kane rishyiri ya gatanu z'uko kwezi kwa cumi na none mirongo icyenda naho muri Kigali baraye barasa bityo rero ko Major Bamusaba akunze agenda avuga aho hantu bamwoherezaga mu by'ukuri bigaragara buri wese ko kwari ukumuroha ribaruwa riraye buriya aratubwira uko byaje kumugendekera nako bimwe yanabivuze ko yaje gufatwa agafunga ariko araza buriya kubisobanura neza nyine tunamubaza tutese waziraga iki mu by'ukuri